Mpamvu ki uburyo bwo kuringaniza ibyaro dukunda kubishyira ku mudamu gusa? Njye nzabaha urugero rwanjye. Impamvu nafashe gahunda yo kwifungisha, byagenze gute, icyemezo ese nifungishije gute, nzabibabwira. Cyo nimuze abavandimwe, hano kuri dusangire, dusangire urukundo, dusangire ubumenyi, dusangire urukundo, dusangire ubumenyi. Muri abo bavandimwe badusangire nidanangaha, ndabasaba gukora subscribe no gukanda ku kazogera. Nanjye narabikoze, nkora subscribe, nkanda no ku kazogera. Murakoze. Muri aba bavandimwe badusangire, ni Costa ahangaha. Reka tubanze dushimire uwo mwana Dani. Dani mumurebe ni ukuri kandi mumushyigikire. Yitwa Umurya wa Dani. Wajya kuri YouTube ugashaka Umurya wa Dani, urahita umubona. Ni umwana w'iwacu i Rwanda uzi gucuranga gitare, ngira ngo mwabibonye nuko bimeze. Impamvu iyi video y'umunsi ni video ngufi tugiye gukora, nzashaka kubararikira ku biganiro nzakorana n'umudamu wanjye nkunda. Tuzakora ibiganiro bibiri. Ikiganiro cya mbere tuzavuga mu buryo bwo kwifungisha. Ese ni umugabo ugomba kwifungisha cyangwa ni umugore ugomba kwifungisha? Ni kubera iki twishyiramo ko ari abagore gusa? Nzabaha ubuhamya bwanjye kandi muzabikurikira. Ndizera yuko abagabo bizabafasha ku buryo bw'imyumvire. Hanyuma rero ikiganiro cya kabiri mbararikiyeho tuzakorana na madamu kizaba ari ikiganiro gishamikiye ku indwara ya dukunda kwita ulcers, cyangwa ugasanga ugira ikirungurira kidashira, ukumva hokera mu muhogo, cyangwa ugakorora, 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 ukira ibintu by'inyunyu, cyangwa ukumva iyo wariye urusenda rutoya ukumva mu nda hokera nabi cyane. Ndabaha urugero rwanjye, uburyo narwaye ibyo ngibyo imyaka 20, ku buryo muganga yamaye aka gatekerezo ahantu nshobora kuba nakuyeho iyo nzoka. Kandi ndabizi neza yuko iyo nzoka twita inzoka, ariko rero ntabwo ari inzoka, ni bagiteri cyangwa agasimba runaka umuntu aba. Nzababwira uburyo umuntu yayandura n'uburyo bikora. Ibiganiro tuzakora tuzabikora bishingiye ku buhamya bwacu, bwanjye njyewe by'umwihariko. Hanyuma madamu azamfasha ku buryo technique, kuko ni umuforoma kandi yize imyaka itari mikeya mu bintu by'ubuforomo. Azabimfashamo ku buryo bwo gusobanura bimwe na bimwe, ariko njye nzababwira ubuhamya bwanjye n'urugendo naciyemo ku buryo nagezeho ndakira. Ubu urusenda ndarurebaho nta kibazo rwose. Nuko rero tubararikiye rero kuzakurikirana ibyo biganiro, tubasaba gukora subscribe. Hariho abantu benshi batubaza ngo ibiganiro ko nakoze subscribe najya mbibona ibiganiro byanyu. Ni uko wibagirwa gukora gukanda kukakanzogera. Nugakandaho uzabona ibiganiro byose igihe tubishyizeho. Nuko rero tunashimira abantu benshi cyane barimo gukora subscribe no kudukurikirana. Iyo bageze mu 5000, 10,000, bigaragara yuko abantu benshi barimo gukurikirana, kandi turizera ko bibafasha mu buryo bumwe cyangwa mu bundi. Mujye munatugira n'inama namwe ubwanyu, muduha igikumwe, mutibagirwa no gusangiza abandi. Mwibuke no kureba izi videwo ziri aha ngaha. Naho ku biganiro bizaza, Uwiteka abarinde. Dusangira ubumenyi, dusangira urukundo, dusangira ubumenyi. Muri abo bavandimwe badusangiye nidanangaha, ndabasaba gukora subscribe no gukanda ku kazogera. Nanjye narabikoze, nkora subscribe, nkanda no ku kazogera. Murakoze.